Abakobwa beza bari hano. Abandebera agatutu. Ngo buki? Batambonera akabuno. Takurebera akabuno. Yego. Ese hari icyo batazi kuri wowe? Inama zido do do do. Umva mato. Abanye natwe turanyara. Wowe iki? Natwe dufite amazi. Ufite amazi. Amazi. Yego, turanyara. Amazi bwoko ki? Amazi, umva ukuntu bivuga, wabyumvishije? Amazi. Yego nyine. Ese abagabo bagira amazi? Batagira se turi abantu? Umuntu namuhenzahenze nkamugirira ibintu, man. Mu gitondo nakuye hariya ku gitanda pampa zirengenye, sibyo? Nanone aha mu nzira ndaje ndi gusohoka ku muryango mpakuye pampa hasi. Man, bro, ntabwo ibyo bintu byavamo, man, kuko ntukaraburiza umuntu, man. Ndetse mufite umwana mo hano se? Ntabwo wahese, man, ko ari umujama, ibintu aba yigira, man, yigire man, ibyo bintu ntabwo bizaguhira, bro, sibyo? Pampa se, pampa ni ibi? Man, ni bya bitipe nyine abantu bishyiraho bari mu kibada. Niba arajya mu kibada ari umukobwa, ngiye byanarana. Nanjye nakijyamo se, sindi umuntu? Ako man. Hari pampa na Kotex. Pampa ni iz'abana. Nyine ni Kotex, nayo yita bampa. Oya, reka nkubwire rero, reka nkubwire. Pampa ni Kotex. Ni Kotex. Njyewe nawe na reka pampa mba reka nsize. Turangirizanye hano, sibyo? Pampa na Kotex. Itahire. Urambaze cyo nawe gisubirane. Akira, ntabwo byavamo. Reka Man, ntabwo byavamo, ntatahe, man. Nese pampa bazikoresha Man, umutipe, man, yagiye muri bya bintu by'amapede, man, yagiye muri bya bintu by'amapede arangije ya none rero inge mva mu rugo saa 1 ngiye job, nkagenda nkiva ku gitanda ngatera utambwe rwa mbere nkasanga pampe, sibyo? Mu gitondo nakuye pampe enye. Uyu munsi dore narutse sinakoze. Ngisohoka nonaha gutya mpasanze indi pampe. Sinabashitse. Ushaki Wanisohoreka sinegera mu nzu, natuje nanakuretse, sibyo? Reka Nunera umujinya. twumvikane. Nunera umujinya. Twumvikane. Nyine yakubwiye nunera umujinya. Akira, akira. Ndagukubita. Subiza icyo gikapu mu nzu, gisubize mu nzu. Urambaza iki, man? Garafure. Urambaza iki? Gisubize mu nzu. Urambaza iki? Nagisubiza Mbese mu Gutyo uhagaze wambaye pampa. Oye, hano irimo, reba, wibonye? Man, ibi bintu rero, ibyo bintu Ninjye bita manyarade, nimba maha mayonnaise nkaha watermelon. Mayonnaise? Mayonnaise. Watermelon? Yego, watermelon, sibyo? Urumva, nkaha kokombure, sibyo? Byose biba biri hano. Mayonnaise, kokombure. Yego, utuntu tworoshye. Man, ugiye kunkubita, mati, ugiye kunkubita. Ntago nkiza ngiye. Utamwica, utamwica, utamwica. Ugiye kunkubita. Utamwica. Nkore. Utamwica, mwifate nk'abantu bakuze. Arimo gusakuriza abaturanyi, sibyo? Gusakuriza abatunganye. Umva ukuntu ugiye kuvuga, man, ibyo bintu kubibwira ibivugira imbere wawe ngegeraho. Natuje. Bati, ndagukubita. Urakubitwa. Keza, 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 keza. Ndamukubita. Keza. Ndamukubita. Ndimo kubaka umutipe, ndimo kubaka. Hasi mva nk'ibyo bizina uba wariyise imbere yanjye wacyana. Nyine none ngo nitwa Keza wo wandaye w'umugabo. Njyewe uri indaya njyewe? Karabaye noneho. Cameraman ntabwo afatanye noneho nk'imbogo. Amakunduma, amakunduma myiza. Byose ni ibikiga pe, byari ibirayi birakomeye. Yego, Nyagasani. Ari inyaho, ari inyaho. Ndashaka kunya rero, reka nigire kunya. Gukubita. Reka nigire kunya. Gukubita wa mbwa we. Ngo kabi kabi, mwese murenganga ngaho, harenge, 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 nkwereke we, harenge. Banza wumve. Harenge, nkwereke. Nk'imbere wambariye. Natwe ko twakuyeho. Inyi. Natwe turi indaya zakuyeho, mwebwe mutugira mwanjye jyamwe muturusha mutudo. Reba we. N'ubundi njyewe byakonga. Reba. Fata ibyawe Reba. utahe, sibyo? None. Fata ibyawe utahe. Ntabyo mfata. Kwigira Bebe. umusazi ariko. Gasare mu ruzi ka. We we we. Gasare mu ruzi. Utahe, man. Igicucu umucyo wazimye se? Ngiye kuzana igiciro cyo kugitwika. Akasimatsi basi wagiye ubona umugabo ko. Iyi mikino ukwiganisha. Sha cameraman, njye ntabwo nakiza abakiga, reka reka. Akinyuma kararyoha bebe. Uzi umuhungu arimo kubinkorera, uzi uyu muhungu arimo kundahena gutya, umva gutya, gutya, akanyakanya, akanyonga gutya, akanyonga, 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 munyonge none munyaki bajye. Ntabwo urapfa. Basiraga urapfa. Ese umuntu ujya gupfa nese bro. Kamerama. Bari mu mashyi. Reba. Bari mu mashyi. Ndagusohoye birarangiye. Narakwinginze biranga. Niba buri munsi ngukuriraho pampa, niba utabishoboye, sibyo, niba ibintu kwifata byarakunaniye, niba twaragiye tubane nkakubwira ati ngwino tubane ukareka gusara byose, sibyo, nanjye rero nafashe umwanzuro nk'umuntu wibana n'umusore n'ubundi nkeneye kwibeshaho njyewe nyine. Dore niyo mpamvu umusore bage yawe uransura n'usona. Ndafunze, nta kibazo, turangizanye neza, ntagire ikintu dupfa. Nyine twubaha ntiwambabarira. Narakubabariye keshi. Rero sinzajya mpora buri munsi pampa amatsiko, pampa amatsiko, matsiko, matsiko. Kubera icyo utabyitaho kibazo. Hano umaze Kubera icyo utabyitaho. Hano umaze kuhita. Nga nawe reba umuntu w'umugabo man. Ni nyinshi. Ibyo bintu rero Papa zingahe ni rero nyinshi. Bananiye, birangirire hano, sibyo, birangirire hano. Niba uri bujye muri birangirire hano. Salam. Sibyo, salamu. Ngo pampa. Man, umuntu w'umugabo man, njye man, uyu mutipe ni garafure. Ntabwo ndi umugabo. Ariko nyine ibintu yigize man, ibyo bintu wigize man ntabwo ari fresh, sibyo. Niba umuntu namuhenzahenze nkamugirira ibintu man, mu gitondo nakuye hariya ku gitanda pampa zirengenye, sibyo. Nanone aha mu nzira ndaje ndi gusohoka ku muryango mpakuye pampa hasi. Man bro, ntabwo ibyo bintu byavamo man, kuko ntukaraburiza umuntu man. Nese mufite umwana mo hano se? Ntabwo wahese man, ko ari umujama, ibintu aba yigira man, yigira man, ibyo bintu ntabwo bizaguhira bro, sibyo. Pampa se, pampa nibi. Man, ni bya bitipe nyine abantu bishyira bari mu kibada, niba arujya mu kibada ari umukobwa, ngiye byanarana. Nanjye nacyo ujyamo se, sindi umugabo? Ako man. Hari pampa na Kotex, pampa ni iz'abana. Nyine ni Kotex nayo yita bampa. Oya, reka nkubwire rero, reka nkubwire. Pampa ni Kotex. Ni Kotex. Njyewe nawe reka turangirizanye hano, sibyo. Itahire. Pampa na Kotex. Itahire. Urambaze cyo nawe gisubirane. Akira, ntabwo byavamo man, ntabwo byavamo, ntatahe man. Nese pampa bazikoresha. Man, umutipe man yagiye muri bya bintu by'amapede man, yagiye muri bya bintu by'amapede arangije ya none rero inge mva mu rugo saa 1 ngiye job, nkagenda nkiva ku gitanda ngatera utambwe rwa mbere nkasanga pampe, sibyo. Mu gitondo nakuye pampe enye. Uyu munsi dore narutse sinakoze, ngisohoka nonaha gutya mpasanze indi pampe, sibyo. Rero ngiye kubw'amahoro yanjye cyangwa umutekano wanjye, n'ubundi ntiyishyura inzu, ntiyabishoboye, ubundi ugende man, sibyo, ugende, genda genda, nabigusohoye man, si ubundi ushaki urambaza iki man? Negera mu nzu natuje nanakuretse, sibyo. Reka Nunera umujinya. twumvikane, Nunera umujinya. twumvikane. Nyine yakubwiye nunera umujinya. Akira. Ndagukubita. Subiza icyo gikapu mu nzu, gisubize mu nzu. Urambaza iki man? Garafure. Urambaza iki? Gisubize mu nzu. Urambaza iki? Nagisubiza Mbese mu icya mbere nzu, sibyo? sinakongera kubana nawe, sibyo. Komera kuri umugabo ni wakuroze none. Umugabo shinge, ndi umugabo wawe, sindi dore ngende umugabo wawe. Ibyo bintu nyine ugenda ushake inzu yawe. Ugenda ahandi hantu ubikorera, sibyo. Ndeka Njyewe nigende. simbikubujije, warananiye, oya. None se wanditse? Urambaza iki man? Reka nigire mu Yawe nzu. se? Maze Urishyura se? reka nigire mu Urishyura nzu. ibyawe byose singibi. Nyine ntabwo Hari injerekani ufite, bisubize mu nzu. hari matera ugira, hari igitanda ufite. Ese uramwirukanye se? Ndamwirukanye man, biraga man, birandambiye man. Yaga man, niba umuntu ari umuhungu akigira umugore ku ngufu, umuntu niba ari kuzana pampa ari kumbwira ngo ari umugabo, ngo ari mu kibada, uri kujya mu kibada uri umugabo man. None natwe turi abana. Nyine winsakuriza, genda man, ndakwirukanye nyine. Wakijyamo utakijyamo ibyo ntibindeba. Mbese birandiye? Mbese waje kunshiraho umugogoro man, ukabona bizaguhira se? Twubahane, chérie. Rero twubahane nyine. Twubahane. Ngira ibyanjye. Twone nagiye twese mushinga dufatanya ibyawe. kwishyura inzu, sibyo? Fatanya nani? Twese dufatanya kwishyura inzu. Fatanya nani? Nese matsi, nese matsi. Nyitakeze amatsiko. Yego keza. Yeah. Nese ubu nka gutya uhagaze wambaye pampa. Wowe, hano irimo, reba, wibonye. Man, ibi Manyaradedera. bintu rero, ibyo bintu Ninjye bita manyaradedera. ntabwo nabishobora. Manyaradedera. Matsi. Make. Twumvikane, sibyo, twumvikane. Ubushize Reka ibage yawe ndaduhura, utahe, sibyo? man. Yego. Nzi ko wenda ari ibintu wakoze kubera amafaranga nyine, nzi ko birenda bihita birangira. Ese wese bikomeza koko? None utabikomeza se wowe wakora iki? Njye banza Erega wumve, ntacyo banza bitwaye. wumve, sibyo? Nta n'umuntu mba nabigisha, Eh. njye ngomba kubikora ku burenganzira bwanjye. Please. Niba uri kubona rero ko nta kintu Kubahana. bitwaye, sibyo? None? Ngandekera umutekano wanjye. Nta by'umutekano, na nyiri ibyo ndaze. Ibyo Hano uramwishyura. hano harishyurwa. Urahishyura. Nese Keza, amatsiko. Karame. Ujya ubona abakiriya basi? Abakiriya baraboneka, please. Ubu ni ishyari yagize, sibyo? Nimba maha mayonnaise, nkaha watermelon. Mayonnaise? Mayonnaise, sibyo? Watermelon? Yego, watermelon, sibyo? Urumva, nkaha kokombure, sibyo? Byose biba biri hano. Mayonnaise, kokombure. Yego, utuntu tworoshye nyine. Ibyo Tworoshye, bintu birahiranye. sibyo? Birahiranye. Mbishyira hano. Ukabiha ndi? Ni ukubirya. Nkabijyaho? Ni ukubirya. Ngeraho hano ryari? Iyo saa yose wajya noga indeba. Mani, rero byumve. N'agatoki. Niba ushoboye kubyishakira rero, Yego, sibyo? yego. Genda ushake inzu yawe, uzajya ubyikorera. Inzu se wayinsanzemo se? Mbega usanzemo? Yego. Urayishyura se? No, ariko nishyura rimwe na rimwe. Ntabwo byavuga ko Twumvikane wanyirukana. rero, Sibyo? twumvikane. Narandirode. Rero Mumubaze. kuba uba i Kigali, Narandirode. kuba uba i Kigali, Mumubaze. sibyo? Ukigira ibyo bintu by'ubupede, sibyo? Ukambwira ngo wishyura inzu rimwe na rimwe, iryo rimwe na rimwe naryo ntiribaho, Reka sibyo? nkubwire. Urabizi ubuzima bw'inaha, sibyo? Ikintu cy'ibyanwa ko Kuretse rero mbabarira. Olivier, winyita ngo mfite ibyanwa, sibyo? Buriya mu buzima, sibyo chéri? Mva nyine, please, ariko uteye neza, wima ikikapu gisubize. Babarira man, Ntacyo babarira man, ntacyo please, babarira man. Ntabwo Unteye neza. Uteye neza, ufite amabuno meza, ufite n'ibitamo. Tokanjije igikapu. Kuko iki ntacyo. Uvuye ku kino gikapu. Fata igikapu cye. Ati ntunyinishe man, ndagutikura, ngenda ndagutikura matsi, ndagukubita matsi, ndagukubita njyewe, ndamukubita man matsi. Ugiye kunkubita, ugiye kunkubita, ugiye kunkubita matsi, ugiye kunkubita. Ntabwo nkiza ngiye. Utamwica, utamwica, utamwica. Ugiye kunkubita. Utamwica. Njye nkwereke, nkwereke. Arimo kunza umugore. Utamwica. Njye nkwereke. Arimo kunza umugore. Man, utaza unzana ibintu nk'ibyo man. Wanjye uri umugore. Ibintu by'uburaya kigize man, ibintu by'uburaya man, ukunzana ibyo bintu byose man. Natwere man. Matsi, reka manze nkubwire, sibyo? Reka manze nkubwire. Uremera ufate igikapu cyawe? Uremera ufate igikapu cyawe ugende? Arimo kunza mama. Ese muri bag harimo ibiki? Man, ni imyenda yacu man. Ubundi taha imyenda ya mubyaje. Imyenda yonyine? Wacu, ubundi ushaka iki man? Nawe va aha ngaho ugende. Wishyura inzu Aha nawe ukwezi ugende. warishyuye. Va hano. Man, matsi. We. Reka mukubite. Oya. Nanjye reka mukubite. Nave hano agende nawe. Icyo se? Keza, uri icyuki, Keza. Ndi icyuki rata, sibyo? Ndi icyuki. None kuki ashaka kwanduza icyuki? Umuntu mukuru. Reka nkubwire. Umuntu mukuru. Oya, have. Ndakumena urutwe nawe. Yesu nyagasani, oya. Ndakumena. Buriya reka manze nkubwire ikintu kimwe mu bantu uzajya ukinisha, sibyo? Niba udakeneye kunyubaha, sibyo? Nawe umuntu mukuru. Niba narakwihoreye. Ngo tuvugane umuntu mukuru. Man. Ese oya, gereka. Nese bro, ibintu byatangiye ryari? Man, nyine banza wumve, sibyo? Iki gitipe nyine naracyubashye, nkizana mu rugo, ndi kubona cyasaze, cyaturubiye nyine, nkizana mu rugo ngo ndebe niba cyaba icyana kizima, sibyo? Noneho kiza kumbwira ngo na bya bintu byose mbabarira uncumbikire, nabuze aho ndabireka, sibyo? Nk'umuvandimwe wanjye ndamwihorera tu, araza arahaba, ndamwihorera. Ndero muri iyi minsi ndi gutungurwa njyewe, sibyo? Ibintu ntabonaga ndi kubibonamo hano. Ndi gusohoka basi naho kugira cyitabare basi ngo kibimpishe ntikikibishoboye, sibyo? Nyine niba mu gitondo ndi kubyuka ndi gusanga ari hanze pampa, urumva? Nabyuka mu gitondo nisanga nsohotse hano nkasanga pampa. Njye nta nubwo gishoboye kuzigira, ni njyewe uri kujyana igira induba man. Gukora isuku. Njyewe gukorera isuku. Utankorera isuku. Njyewe gukorera isuku. Gukorera isuku, njyewe gukorera isuku ku nzu wishyura, urayishyura, urayishyura. Ntabwo nyishyura. Man, reka manze nkubwire, sibyo? Gusakuriza abaturanyi. Wagiye se, wagiye wamvuye mu maso. Mwifate nk'abantu bakuze. Arimo gusakuriza abaturanyi, sibyo? Gusakuriza abatunganye. Wumva ukuntu ugiye kuvuga man, ibyo bintu kubimbwira ibivugira imbere wawe ngegeraho. Natuje. Bati, ndagukubita. Urakubitwa. Keza, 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 Keza. Ndamukubita. Keza, Ndamukubita. Ndimo kubaka umutipe, ndimo kubaka. Hasi mva nk'ibyo bizina uba wariyise imbere yanjye wacyana. Ko nyine nasombaga ngo nitwa Keza wo wandaye w'umugabo. Njyewe uri kwita indaya njyewe? Karabaye noneho. Cameraman ntabwo afatanye noneho nk'imbogo. Amakunduma, amakunduma mwiza. Byose ni ibikiga pe, byari ibirayi birakomeye. Kuko nyagasani. Ari inyaho, ari inyaho. Ndashaka kunya rero, reka nigire kunya. Gukubita. Reka nigire kunya. Ukubita wa mbwa we. Ukubita. Njyewe ndakubwiye nkumvira mu buzima man. Ugiye kurinya? Reka manze nkubwire amatsi, njyewe ntukanyinishe ngo uhahe ibyawe, urumva? I Kigali ni ahantu hanini. Ugende urebe ahantu wibane, man. Umusanzwe ujya muri ibi bintu, sibyo? Iyo yagize ikibazo gatoya ngo bihita bigenda. Man, man, izi ibipampa nsangamo hariya mo imbere, man. Man, waretse kundaburiza, man. Ukenyugira mu nzu yandetse. Sibyo. Niba umuntu, niba bari kuguhendahenda, Reba mwana, buriya ubwo We, we, we. ubwo man. Oya, we, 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 we. Ntabwo wa Oya, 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 oya. Arakubita mwa ngongera njyegere nyine, ongera, ongera, ongera. Oya, niyongere. Oya, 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 oya. Basi umuntu mukuru. Imbere. Bati, reka twumvikane. Imbere ngo kabi kabi, mwese murenganga ngaho, harenge, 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 nkwereke we, harenge. Banza wumve. Harenge, nkwereke. Mw'imbere wambariyemo. Natwe ko twakuyeho. Inyi. Natwe turi indaya zakuyeho, mwebwe mutugira mwanjye jyamwe muturusha mutudo. Reba we. N'ubundi Reba. jewe byakonga. Reba. Fata ibyawe Reba. utahe, sibyo? None. Fata ibyawe utahe. Ntabyo mfata. Kwigira Bebe. umusazi ariko. Gasare mu ruzi ka. We, we, Gasare mu ruzi. Ah, ndarugukubita da. Akasema, Ndarugukubita. Gahangagande. Reka nkuzanire ibagi yawe utahe, man. Igicucu rero. Wanazimye. Umucyo wazimye se? Ngiye kuzana igiceri cyo kugitwika. Akasema ati basi wagiye ubona umugabo ko. Iyi mikino ukwizanisha. Sha. Cameraman, njye ntabwo nakiza abakiga. Reka, reka, reka. Iyi mikino Utamwishe. Wemeza wangegera wimana. Cameraman, urukundo imana. Ureba. Urukundo ari ubwo bugozi, urukundo ari ubwo bugozi. Utamwishe, utamwishe. Je maze nkwemeza wambwa, urukwiyirukankana isha inkoni nkwerebe wemeze maze ngukinge ivi mu mutima, ukinge ivi mu mutima. Sinakuretse, sinakuretse. Urukundo n'ubwo bugozi. Nyine sinakuretse. Yewe, kure ku bwa mbere n'ubwa nyuma, sezeranye yo kugiye gufata ibagi yawe Ngiye ugataha. kuyifata nawe. Wagiye. Uretse. Ngayo utahe sha, ngayo utahe. Uretse n'ikindi gihe n'undi munsi ndataha wangegera ubijyane. Wowe iki? Dore ibagi yawe. Uzayigumemo wenyine. Ase uri kwigira iki? Ndakwemera, uretse kureba. Wowe iki? Uretse njya ku bakurambere sha, uretse njya ku bakurambere sha. Taha, Urujya taha. rurera rumanitse Taha, amaguru mu giti. taha, nta Wangegera muntu we. hari umuntu Uretse ngiye ku Ese ugiye he? Ngiye kwa no ku giti. Baza nyine wambare. None nambara iki? Imyenda. Nambara iki? Imyenda nyine. Nambara iki sha? Usubira angamira amaremi iki? Niki byo nambaremo byose ntabwo bikureba. Mugondo. Umva. Mu izina rya Yesu. Amaye. Toka shitani. Ye? Karaba. Cameraman. Ye? Kamera bya. Ndaguma. Uzi ko ari ijipo bya nyabyo, mwana? Ntabwo mpava, ndaguma ndabanyicire hano gutanyirukana. Urambaza iki? Ntabwo mva, noneho uza unyicira, nyica, nanyice nyine. Dore nagaramye, ngwino ngwaka inyuma nawe, nubwo uri mwene mama, ngwino ngwaka inyuma, ngwino ngwaka inyuma. Akinyuma kararyoha bebe. Uzi umuhungu arimo kubinkorera? Uzi uyu muhungu arimo kundahena gutya, umva gutya, akanya gutya, akanya akanyonga gutya, akanyonga, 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 munyonge. None urimo kunsakuriza, ntabyo kugira ngo nini wanjye. Ibintu bitangiye byasi kuva ryari? Ibi bintu se, none se numva ushaka, urashaka kubimenya? Mwah. I love you baby, I love you. Ndatereka nkubwire we Olivier, ndagukunda cyane. Ufite n'ibitama byiza, ufite ibyanwa byiza. Usa nka Cyubahiro. Uriya muzambwire Cyubahiro ndamukunda cyane, nzamurya kinyuma. Wanditse wangege, wanditse, wanditse, Bantu ugende. wanditse, Bati wanditse, njye reka wanditse. nkubwize uko. Yesu nyagase. Sha, ningeragere mu zindi pe. Wari ukiri kumbwira kandi twiganirire washe. Ka tuganire. Ngo tuganire dusoza. Ndajya ku bakurambere. Umenye dusoza, tuganire dusoza. Merekeza ngiye ku bakurambere. Sha, cameraman. Njye ku bakurambere. Waje wanya kuvura utagiye kwa. Ngwino, ngwino tugende ku bakurambere mbakwereke. Abashye. Ngwino abakurambere, mwereke abakurambere b'iwacu. Abakurambere se ni ibiki? Ukuntu bari sérieux. Abakurambere. Ngwino ndakwereke. Baheze. Bari sérieux. Ugiye kwiyahura se? Ndiyahura ubu ngubu, aranyiruka mayiza bayi, ngiye kwiyahura, ndagiye. Ngo? Ndagenda. Matsiko, igihugu kiragukeneye. Ngiye kwiyahura, ndagiye, ngiye kwiyahura. Sha wa mugabo we, nawe rero sha kamerama tugeze arabuze, dore ngikiriye ndetse mujya kwiyahura kuramo inkweto. Inkweto bazazijyana. Umuntu wese uzambona. Matsiko. Keza, ngiye kwiyahura. Ndagiye pe. N'ubundi isi yaranze nizunguruka. Ibi bintu ngiye gusigana mayiza, amaraso yanjye azamubaze mayiza, mucukopa yanjye izakubaze, nayo ndayigusigiye mayiza. Ureke ibintu biri sérieux mayiza, ngibi ndabivumye mayiza, ngiyi mucukopa yanjye ngiyi mayiza. Bye mayiza, bye bye mayiza, bye mayiza. Ngiye kwiyahura mayiza, ngiye kwiyahura, ni harehare. Babyeyi, babyeyi, munyakire, munyakire babyeyi. Ntabwo urapfa basi, ntabwo urapfa. Nese umuntu ujya gupfa, nese bro. Oya, urupfu ni rubi, urupfu ni rubi. Oya, mbonye kwiyahura bitavamo. Urupfu rurajyana, nari nangiye kubona ipfiriya kwa Satani batangiye kunyakira. Kamerama. Oya we. Kadusoze mani, kadusoze. Uku ni ugusara mwana. Mari we, Mari we, Mari, Mari we, Mayiza, Mayiza ni umugome, Mayiza aranyirukanye. Bamutinganye. Kurambere we. Bamutinganye. Ntabwo nareka. Ntabwo nareka pe. Kubera iki? Reka nigire mu nguni zabo, abakurambere barimo hano mu nguni, ndimo kubumva, ndimo kubumva. Maze gahora inzu ikagukata. Oya, ndimo kubumva, buretse Gukata buretse amabya. mbumve, buretse mbumve. Mani, amabyariro mukavumba. Aranyishe, aranyishe maze, ni umugome maze, maze izaguha iruhuko ridashira agahambira wangegeraho. Hasi ubundi ibyo uri Oya, Mati, Mati, haguruka byibuze urebe abakobwa beza bari hano hafi koko, urebe ni ibyibuze nta mukobwa. Ngiye kuzajya nigangikiramo aho. Nase ushaka abakobwa, ushaka iki? Ndishakira abahungu. Ushaka? Ndashaka, ndashaka Kiramani. Kiramani niwe nshaka. Ngo ashaka Kiramani. Yewe, nshaka Kira. Ngo bigende gute? Kira ndamukunda cyane. Umushaka nk'iki se nyine? Nka chouchou behani. Nka chouchou behani. Iga. Ukavuma, umva, haguruka bereka abakobwa beza bari hano. Abandebera agapita. Ngo buki? Batambonera akabuno. Takurebera akabuno. Iga. Ese hari icyo batazi kuri wowe? Inama zido do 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 umva mato. Abanye natwe turanyara. Wowe iki? Natwe dufite amazi. Ufite? Amazi. Amazi. Yego, turanyara. Amazi bwoko ki? Amazi, umva ukuntu biba babyumishije. Amazi. Yego nyine. Ese abagabo bagira amazi? Batagira se turi abantu? Amazi aba ari heza. Eh? Amazi aba ari heza. Aho ni mu kabuno. Yeah, koko kamerama sha, nakoze inkuru nyinshi ariko iyo kabisa imbere ya kasa asematse basi kuko wakiyaniye kuko ibintu bikabivamo.